yararwaye ndetse ubundi sibyo reka ahubwo umwere ukuntu tubigenza oya ntabwo ndwaye urarwaye rata ararwaye atandarushye no kuruha birimo yakoze izo ngendo yego nibyo aranarwaye ukuntu disi ndamwese sibyo uyu mugabo wanjye rero yaransekeje twaragiye sinzi mpamvu najya mbyumvisha ko nawe bwari ubwa mbere numva guri ukundi oya ntumva nuri igisaza njyewe mbese undi ubwa mbere ngewe ariko ndi n'igisaza da ntibumva nuri igisaza mbese undi murusha imyaka ibiri n'amezi abiri n'iminsi cumi n'itatu hello hello guys muraho neza mumeze mute muraho murakomeye nyuma y'imyaka myinshi cyane nyuma yo gutora ariko abanje guha umwanya abantu batora ibintu biri kujya mbere byose ngo bibanze bive mu nzira natwe tugaruke abantu twongere tubwirazanye amakuru ese mwari mumeze mute muri iyi minsi ibintu byagenze neza ndakeka mu rwanda hari amahoro none turabasuje mwese twavuze ko kubavuga mwese bari impande n'impande z'isi ikiruta byose ku bantu bari mu muryango wacu mugari wa Aaron and Sonia turabasuje cyane kandi turabakunda yambi wiganye umuntu cyane wiganye umuntu ngo yambi si bisa hari umuntu wiganye oya nawe ntiyambi hari umuntu wiganye ntiyambi isanzwe ariko ntibyo se umuntu uvumbuye nkanjye muri comment atubwire ko hari umuntu yiganye ata ntiyambi isanzwe oya ntiyambi isanzwe se hari umuntu wo kuri cano wiganye ndabizi muri comment baraza kumuvuga noneho nibamumenye nk'uko nanjye mbimenye guys ni ukuri turabakunda cyane kandi n'abandi bifuza kuza mu muryango wacu ntacyo bitwaye nta kibi kirimo n'ibyiza gusa tubaye ikaze mukora subscribe namwe tujye tubana uyu munsi rero twari tugarutse kubaganiriza ubwo duherukana rero twe twarababwiye ko tuzababwira oya ahubwo ubwo duherukana duherukana mbere yo kuvuga tuvuga utuntu tw'udusitori n'ibiki ahubwo nyuma yaho twabahaye utuntu tw'udukuru urumva ahubwo ko mutatubwiye turiya dukuru mwatwakiriye ariko mwabonye ukuntu mwabonye saa mbere n'undimo turiya dukuru rata ntabwo mwadukunze ziriya turiya tuntu tw'agasobanuye wowe ntabwo badukunze narabibonye ahubwo njyewe nabonye ko ngiye gukura abaruki bose muri iki gisate hariya ni igisate oya ngera abantu bambaye ngo biriya bintu ndabishoboye gusa ntabwo babi angenerali ntabwo rata mwabyishimiye oya rata niba mutaranakunze inkuru ariko byibura mwabonye ko nabyo tubishoboye nabyo tubishoboyemo gakeya nubwo mutakunze sitori agasobanuye twabahaye n'iki n'iki ariko nabyo twe twagerageje abatayemo agasobanuye bajye bajya kubafatisha mu badije muzajye kwa DJ muvuge ati turashaka agasobanuye ka Sony bakunze kuvuga ati turashaka agasobanuye gusa Sony hari agasobanuye aherutse gusohora Sony yarasohoye yewe ubwo rero ni ukuza muvuga ati ese Sony hari ikintu yasohoye muri iki cyumweru cyakora uyu ngibwa ko mbere yaho twari twabanje kubabwira utuntu n'utundi ibintu abantu bakora tubabwira ko tuzababwira tepsi z'abagabo ariko mbere yaho ngende kumva yakomeza nkibariza abantu mumeze mutamakuru ni kumva shana na kampeyini twize tujya mubwira ngo natwe dukora aka videwo na kamwe dukora aka vuroge kinzi ariko twaratoye da twaratoye kandi twarihuye ariko abantu batugereyeyo ni ukuri imana ibahe umugisha turabakunda twaratoye waratsinze se naratsinze waratoye waranatsinze ni ibanga ryanjye ndabihishe ngewe sonye bajya bugurika umwigana ariko se nkengera ikibazo ntabwo nemerewe gusubiza huya
Oya kibazo uri muri igana nuko kuntu buzara umuntu wigana. Nukuri. Nge ndimo benshi. Oya. Rata cyakora icyo gihe ariko twe tuvuze ko tugiye kwabwira izo tepsi z'abagabo. Turibuka izo tujye kuzi izo tepsi z'abagabo twazibonye. Oya abantu ari kubwira abantu amakuru y'iminsi. Tanze tumenyane menya amakuru y'abantu bacu. Amakuru y'iminsi nyine twatumaze iminsi mu bintu byinshi. Tunasuhuje umufana wacu twahuriye ahantu n'abandi benshi bakomeza kugiranye no kwa muganga nyine hegeranye no kwa muganga ukuntu data twahuye n'umuntu hafi no kwa muganga ukuntu umufana wacu niba ari amakuru se sayo data twana twakoze iki kindi bemese utabonekaga twakoze ikindi yari bisanzwe byari bisanzwe ariko ikindi nyine twaranatembereye n'uwo twari turi kumwe namwe uwo mundebe hano nubwo mpagarara ejo bundi nakoze urugendo mani ikiranuka abantu bazi kuva reba kuva harya hari amakuru ariya mata bahita mu cyane kuva Nyabisindu ukaza ukagera I Remera n'amaguru ukumva urwo rugendo ukuntu rungana ukazamuka rwa ruhande rwose rwa Nyabisindu duru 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 du ukazenguruka kuri stade ukagenda I Remera oya oya wapi nawe wabikabirije kandi arandumva na n'iminota 20 irimo arana ruseri ntabwo ari kure cyane wabikabirije ngo amaguru ari kukurya ariko wapi ntabwo ari kure cyane nta rukundo ugira kuva Nyabisindu ukagira Remera n'amaguru Uziko natera nkese undi bamwe barese bose kuki tateze byari byagenze gute eh byaba birebe oya rende muri sport rende kumwe n'inshuti zanjye turi muri sport biryoshye ari nimugoroba ari kubu ndi kumva nyine wo gupfa ngo nyine ntahanganye ganyega cyekora nyine insinzi yo rata twara ibonye kubijyanye no gutora kavuye na rindi nari kwanga beretse ariko twaratsinze Oya katinze kuva. Reka ngiye nafashe video ubundi naravuze ati ibi bintu ngiye nafashe video ndi muri cya cyumba abantu batuye mwabonye ukuntu habaga hameze ngiye nafashe video ndimo gutya ndi gutora kiraho n'ibikumwe bibiri. Twaratoye mu rugo rwacu twese. Ubwo bishatse kuvuga ngo rero umuntu wese uzi ko atatwahiye umuntu uzi ko atatoye. Ari umuntu wavuze ngo reka rero mutire mu abantu. Guys, nari nzi ko nubwa mbere we yaratoye ajya mubaza muri sengo biragenda gute noneho nkagira ngo byibura hari ikintu ari bumbwire ntabwo njye ubanga ngo nari nzi ko ari ubwa mbere sinabyiyumvisha ko ukuntu nawe ari ubwa mbere siko byose bituma ngufirika neza ubwa mbere uzi ko haciye imyaka 7 bamaze gutora haciye imyaka 7 iri amande yagize imyaka 7 ugushize ku ngaho ku myaka mfite imyaka 7 ukuntu rata yego nabwo nari nemerewe gutora dareka nuko nashatse gutora icyo gihe ariko we none y'impamvu yari umwana utemerewe gutora ngaho ibaze ko ari ubwa mbere pe bwa ari ubwa mbere se namwe katubabaze nka kwa kundi ba best bajye ba mese ngo best wawe gwe se namwe mu rugo rwanyu naba umwe yagiye gutora hari ubwa mwese Eyo mugabanje rero yaransekira. Twaragiye. Sinzi mama naye mbyumvisha ko nayo bwari ubwambe. Numva guri. Akundi oyo. Sikumbona uri igisaza ngewe. Nese undi ubwambere eh ngiye ariko ndi ni igisaza da. Ntibona uri igisaza. Nese undi myaka uziko nkurusha imyaka ibiri. Reka numve imyaka ibiri. Nuye numva ntabyumva. Nkurusha imyaka ibiri, reka numve imyaka ibiri mu kwa kane. Imyaka ibiri n'amezi abiri. Yena wemyimbi. Murusha imyaka 2 n'amezi 2 n'iminsi. Aye mefe yorere. Urimo kugenda ukuraho ukuntu. Yego ariko nese muri buri mwaka. Nimenye ko. Nk'ibyivisha ukuntu nawe ari ubwa mbere ese numva. Mufetse pe. Murusha imyaka 2 n'amezi 2 n'iminsi 13. Oya nyine se icyo nashaka kuvuga. Ahubwo wavuze usanga ingo none. Oya oya nabe ibyo nyine ndivugiye. Ndimo ndavuga ukuntu. Nyine urahita ubivuga kandi na gutyo se. Ndavuze saa 8 zo kumanywa. Saa 8. Uvuka saa 5.
urumva ko nkurusha n'amasaha ngangahe nanone nk'atatu cyangwa ne nge nakutse papa wanjye agiye gusaba amaboko ntabwo ari mu bwe naha ntera agiye gusabira umugeni wari uri kuvuga ukuntu byansekeje ukuntu twese twajyanye gutora nta n'umwe ushobora kubaza undi ngo bisanzwe bigenda gute ngo rigari kamubwira ni ukuri iriya myaka irindwi rega ni myinshi iriya myaka irindwi ni myinshi sinzi ukuntu ngene nishyizemo rero ko buri mwaka dutora ariko abantu benshi uzanacunge urubyiruko nibo rwitabiriye cyane muri iki gihe ndibuka ubushize bagiye gutora ibintu by'ama YouTube byari nta nubwo byagiye bica kuri YouTube gutyo wabonaga abandi bose cano zose ziriyo no zose zagiye ntago mbere ariko byari bimeze imyaka irindwi ntago kampeni zagendaga ntago twabibona ku mateleviziyo gusa ujya yaza kuba nta na changement yabayemo nta nubwo twari kuba dushimishijwe na ariko ibyo byose byagenze gutyo kurakura ku kantu ko kari kujisha urumva ariko urumva yuko cyakora guys ntago twagiye sonyo niwe wambwiraga ati se ntabwo nyine twagiye mu makampeni yo kwamamaza FPR yacu ukuntu ariko niwe wajya nibwo twagiga tubona tukabona aba influencer aba youtuber bose bica ahantu ukuntu ku ruhande urumva tukavuga tuti se buriya natwe tugiye batwica zari noneho muri ka video twakoze yavugisha ati njye ndi umustari ngo na perezida ngo yavuze ko ngo aba youtuber bazi ngo kwanza ngo anabakurikirana ngo wasanga ajya no dukurikirana ndambwira ati si ubudo ngaho ndebera ko aba influencer n'aba youtuber bari kwicara hariya ubwo nawe ugiye bakwica zari se baranze akibaza ariko ni hose ubundi ntacyo iyo wagiye hose nabi kandi ariko nyine nabona ahantu hari hashyushye ari hariya n'ubundi habaga hari abantu benshi mu kavumbi ka danje ku buryo utaha uvuga ati nyine nagiye kwamamaza igihe keretse bashyira kuri sitade none umusohotse twababwira kuri twa tuntu twagiye mu gitondo ubu rero reka dukomeza na topic yacu tugiye kwivugira ku moko y'abagabo types z'abagabo izo nyine ni types z'abagabo ahubwo mbere y'uko tuzivuga urumva baje gusuhuza umuntu witwa Sharon ahantu ari hose mba ndamusuhuje cyane urundi yaranyishe ati ni gute nyereza kubona video yawe uri gusuhuza abashuti bawe ni gute nyewe utamvugamo nta nubwo inshuti yaranyishe Sharon ni ukuri ahantu uri ndagusuhuje ndagukunda uri inshuti yawe abantu bose wabanyuramo n'izindi nshuti zanjye zose ni nyinshi ariko zose ndazisuhuje ndazikunda cyane numva si ntabwo bose wabanyuramo cyakora wenda n'izi steps z'abantu tugiye kuvuga twe turashaka ngo muri comment mutubwire ngo uyu n'indi twaho urumva uyu ndamuzi Benigne na Bruno na Brian nasubwo hopu nawe ni inshuti yawe zose ndazisuhuje ibaze ngo abavandimwe ngo n'izi ni inshuti zanjye oya izo ni abavandimwe b'inshuti zanjye badashobora umva kuraho ku kaboro cyangwa tugiye nyine si uko udashaka ko mba oya ahubwo uzi ukuntu kameze kano kantu yuwi ntabwo ubizi uko nanjye kwitabara kuri izo kuri oya njye ndashaka kumenya rata tuzivuga tubwire ati ni types ubwoko bugiye butandukanye bw'abagabo ukuntu bitwara ibiki n'ibiki ubwo ngubwo mwamara tubwira ati uyu ndamunsi ni ukuri mwihagane mutubwire muri comment ahubwo reka dutangire sibyo oya wikareba n'ubundi njye ndeka bugu ntabwo ndi kubona hano oya mbabarira ahubwo turata tuvuge arambumbuye arata akora na franka zufu akora franka zufu ngo dore aka kantu ngo naguma ndwana na kuri hari udukino twajyaga dukina kera ukareba umuntu ngo iyo ntabwo ari natangiye murabona ati iki se iki ikira urabona hari ikibazo mfite ukajya umureba gutyo ugasegura reka mbabwire nyine reka abantu babikoze ndabasuhuje reka dutangire izo types z'ibyo duhere ku ya mbere ahubwo ndi kwibaza reka duhere ku ya mbere guys murabibonye ko havuyemo kati ya danje mvuge ngo haraciho umwanya munini mva ntabwo ameze neza
cyamva ndarushije amaguru aranyishe. Oya, turetse n'amaguru atari, oya, turetse n'amaguru arimo n'ibindi bintu ukuntu. Bihesanye na ukuntu. Aho nakuvuga ngo harimo ibindi bintu uratandana. Oya, nta bindi, ibindi si ibintu byinshi. Maze iminsi nkuru ingendo nyinshi zitarangira. Oya, twari twavuze tuti wenda haciye iminsi tugiye kubaganiriza. Nanjye nubwo bashaka kubabaza amakuru yanyu ariko. Ndananiwe, ndananiwe byatare ibi ikiganiro ejo uriga tuzatuza we naje tuzaganiza ako muno ryagiye agerageza we muroko nameze mu maso ibi n'igikecuru ndo no bari marijije kandi tuvi inyuma ya kamera tuvi inyuma kamera yawe yameze neza ariko ari kugera imbere ya kamera ariko nyine seri yumve reba kativuyemo hari acho nk'iminota nka 30 mbwira ati none si ubu ko twe twatangiye kuganiriza abantu tubigenze gute nambwira ati ubwo tubireke tukirekere rimwe ko muri iki kimaze kugira iminota 14 bigende gute ubwo rero turaba tutireka tuze kubabwiraho gutya ariko ejo cyangwa se ngo gutya n'antaranga wandenganya aho bamaze bisi fite ingendo nyinshi ndyamo hama hano hano dukore umugore wanjye rata oya bati umugore wanjye ntago agize na oya ararwaye rata sibyo reka ahubwo umwere ukuntu tubigenze oya ntago ndwaye ararwaye rata ararwaye atandarushye no kuruha birimo yakoze izo ngendo yego nibyo aranarwaye ikuntu disi sibyo reka ahubwo reka oya reka tumureke agiye kuryama ariko nabyo amaze kumera neza turabaganiriza sibyo ameze n'igikecuru oya serie do reba oya n'ukuri disi ntago ameze neza ndabizi nuko ariko ari kuza inyuma nk'ikati ivuye mu yari yameze nabi atangiye no gusinzira umva kubeshya n'icyaha none aje imbere ya kamera yigira gutya dukomeze se ni impamvu urate ndegeye nese ubwo bagiye kubona ukuntu ikiganiro kirangiye gute babona kirangiye gute ngaho reka tubasezeye ni ukuri ariko reka mureke agenda aryame nabyo uko ameze neza turabaganiriza turabakunda cyane.